Kugira ngo uhagurutse ikinyabiziga cyawe, urinjira mu modoka, utunganye intebe yawe ugiye kwicaraho, nurangiza wambare umukandara. Numara kumva ko wambaye umukandara, ufate feri, ufate na embrayage. Numara gufata feri na embrayage, watse imodoka yawe. Numara kuyatsa, ukuremo feri yamu. Numara gukuramo feri yamu, uhite wumva ko harimo vitesi ya mbere. Icyo gihe hatambika, ukegera ku muriro, ugategura amatwi yawe, umuriro wawe ujyaho, ukumva urusaku rw'umuriro rutabangamiye amatwi yawe, kuko ikikubangamira n'undi cyaba cyamubangamira. Ukegura kuri embrayage gato, icyo gihe imodoka yawe ihita igenda. Ubikurikize ku murongo wo ukurikira rino somo, kugira ngo niba uzakora ikizami cyo gutwara imodoka utazatsindwa na kamwe muri bino bintu ndimo ndakubwira. Iyo ugiye guhagarika imodoka yawe, cana itara ndangacyerekezo, ufata embrayage, ugahita ufata na feri, kandi ugomba kubikora wiyoroheje, buhoro buhoro, kugira ngo utaza gukora amakosa. Icyitonderwa: birabujijwe guhagarika ikinyabiziga cyawe ahantu hatemewe. Aho hantu hatemewe ni hehe? Iyo ikinyabiziga cyawe ugihagaritse iburyo, birabujijwe kuzana ikindi kinyabiziga, nubwo waba uri iburyo bw'umuhanda, ngo ugiteganye ikindi. Ibyo birabujijwe. Icya kabiri, birabujijwe guhagarika ikinyabiziga cyawe ahantu hinjirirwa n'abantu ndetse n'ahasohokerwa n'abantu. Aha ni ku bigo by'amashuri, ku marembo y'ibipangu by'amazu y'abantu, ku marembo y'ibipangu byo kwa muganga, ku masoko ndetse n'ahandi bashobora kwinjirira abantu cyangwa bakahasohokera. Icyo gihe rero no guhagarika ikinyabiziga cyawe mu masangano y'umuhanda, ndavuga aho imihanda ihurira, ibyo ngibyo birabujijwe. Icyo gihe rero aho tubonye ni ahatambika. Reka turebe guhagurukira ahantu hamanuka. Kubera ko aba ari ahantu hamanuka, ushobora guhaguruka muri ubu buryo bukurikira. Icya mbere, winjira mu modoka, birumvikana haramanuka, ugatunganya intebe yawe. Wamara gutunganya intebe yawe, ugahita wambara umukandara, ugahita ujya kuri feri, ugakurikizaho embrayage, ukatsa imodoka yawe, ugakuramo frein à main, warangiza ukumva ko harimo vitesi ya mbere, ukava kuri feri gahoro gahoro. Icyo gihe ikinyabiziga cyawe, ndavuga imodoka, ihita igenda nk'uko wabiteguye, ariko wabanje gushyiramo itara ndanga cyerekezo ryereka umugenzi uri mu nzira nyabagendwa, uri inyuma cyangwa imbere, ko ugiye gukomeza urugendo usubire mu muhanda wari urimo. Uko niko bahagurutsa ikinyabiziga cyawe ahantu hamanuka. Iyo ugiye guhagurutsa ikinyabiziga cyawe rero ahantu hazamuka, ubigenza ute? Birumvikana ahazamuka ushobora kujya guhaguruka ujya imbere, imodoka yawe ikagusubirana inyuma. Ubigenza ute rero? Icyo gihe ugomba kuba umeze neza, utekereza neza, amatwi yawe yumva neza. Birumvikana winjira mu modoka yawe, ugatunganya intebe yawe ukuntu uza kwicara, ukambara umukandara. Wamara kwambara umukandara, ugafata feri, ugahita ukurikiza embrayage. Wamara kubikora, ukatsa imodoka yawe. Wamara kuyatsa, ugakuramo feri yamu. Wamara gukuramo feri yamu, ugashyiramo vitesi ya mbere, warangiza ukitegura guhaguruka. Ntabwo uhita uhaguruka, ahubwo witegura guhaguruka. Ubyitegura gute rero? Uzamura embrayage gahoro gahoro, utega amatwi, ukagenda wumva imihindagurikire ya moteri. Imodoka yamara gufata ijwi igihe irimo ititira yitegura kuzima, ugahita ufatira aho ngaho kuri embrayage, kuko icyo gihe iba iri mu cyeragati, iba iri hagati na hagati, ntiyajya imbere, ntiyajya inyuma. Ntiyanazima kuko uba uri mu cyeragati. Ugahita uva kuri feri, ukegereza ikirenge ku muriro. Ikirenge cy'umuriro uragifata ukacyegereza ku kirenge kiri buze gukora ku muriro, ugakandagiraho gake, ukumva imihindagurikire ya moteri. Ijwi rya moteri ryamara guhinduka ridasakuza cyane ku buryo umuntu uri inyuma yawe mu kindi kinyabiziga cyangwa uri imbere yakumva ubikoranye imbaraga. Wamara kumva iyo mihindagurikire y'umuriro, ukegura embrayage gato, imodoka icyo gihe ihita ihaguruka neza. Ibyo ngibyo nubikora, uzaza kwihugura ari ukuzimya buje. Ugomba kumenya uburyo bwo gusubira inyuma. Iri ni isomo ryiza kuko ujya imbere aba yajya n'inyuma. Icyo gihe rero, mu kujya inyuma ukoresha uturebanyuma. Ushobora gukoresha uturebanyuma turi ku mpande z'ikinyabiziga cyawe, iburyo cyangwa ibumoso. Hari n'igihe ushobora no gukoresha akarebanyuma kari imbere mu modoka. Iyo urimo urasubira inyuma, wita kuri rétroviseur iherereye ahantu ushobora kubona ko haguteza imbogamizi mu muhanda. Icya mbere, kugira ngo ubashe gusubira inyuma neza, ugomba kuba uzi guhunga imbogamizi, uko ukaba wanakwegera aho urimo kureba. Guhunga no kwegera, guhunga no kwegera, guhunga no kwegera. Icyo gihe ibyo iyo ubizi, kuko uba warize kuyobora ujya imbere, ntabwo biri buze kugora. Ikindi kandi, kugira ngo usubire inyuma neza, ugomba kuba ibirenge byawe, nk'uko twabyize mu guhagarara, bikora neza kugira ngo utaza kwibeshya ukaba wakora amakosa mu nzira nyabagendwa, ugasubira inyuma, ugasubira inyuma, ugasubira inyuma, ugasubira inyuma. Icyo gihe ubasha kubikora neza. Icyo ni isomo ryo gusubira inyuma, kuko usubira inyuma wifashishije vitesse yo gusubira inyuma. Icyo gihe usubira inyuma ugashyiramo vitesse yo gusubira inyuma, warangiza ukagenda uhunga wegera, uhunga wegera. Icyo gihe ukoresha amaso yawe. Niyo mpamvu kugira ngo wige imodoka ugomba kuba ureba neza, wumva neza kandi ufite ingingo, amaguru n'amaboko. Iryo ni isomo ryo gusubira inyuma. Ukimara kumenya amasomo yo guhagurutsa imodoka yawe ahantu hatambika, ahantu hazamuka ndetse n'ahantu hamanuka, ugomba kuba uzi kumenya gukatira imodoka yawe ahantu aho ariho hose ubaye uguweho n'imbogamizi z'uko utakomeza inzira yawe, ukaba wakata cyangwa se ugasubira inyuma. Ushobora gusubira inyuma udakase. Ibyo ngibyo, iryo somo twaribonye. Noneho igikurikiraho, ugomba kwiga gukatira ahantu ariho hose. Iyo ugiye gukatira ahantu hatambika ubigenza ute? Ushyiramo itara ndangacyerekezo ry'ibumoso, ugakata amapine yawe ibumoso, ukegera imbere ukareba ko utagonga, ukagarura amapine yose iburyo, ugashyiramo vitesse yo gusubira inyuma, ukajya inyuma, ukarebera muri rétroviseur yawe cyangwa se akarebanyuma kawe, ukabona ko utagera ku mbogamizi yo kuba wagonga, ukongera ugakata amapine yawe ibumoso, ugashyiramo itara ndangacyerekezo ry'ibumoso, ugahita ukomeza urugendo rwawe.